Ok, iyo nzu mureba y'ano narama rarete inzu nziza cyane y'amatafari ahiye, ushaka amafaranga makeya yuzuye, ushaka miliyoni mirongo itanu rwose bagabanya ziri negosiyable. Ubona ko ari inzu ahantu heza hatuwe zo muri karitsiye. Iyo ni amapave bagiye gusasamo aya ngaya. Inzu ni iyo kaburimbo naho ruguru kuri etaje mureba. Inzu ngiyo niyo ngiyo tuvuyeho, ishaka 50 na negosiyable.